Shimirwa Edith Manywa, DJ Shimirwa wo mu Rwanda, wo Rwanda. Ajye gusura sheri. Ese ko buri munsi magera bakampa ibiryo? Wambwa ko uyu munsi ndihagarara. Ntabwo ndabirya pe. Ntabwo ndabirya mva ko. Shimirwa Edith Manywa Comedy. Bite mwana. Gayi muriro. Ubwo baterega rya kudu kustari. Nta kibazo mwana. Icara kabisa. Nakwiyamye. Nawe zana hariya kabisa wicare. Ese wambwa uyu muntu nose bantu uyu muntu gukutita uyu muntu nyine nibyo yaraje kukwiyereka. Bivuze ngo uyu nguyu wowe nawe se ni sheri wanjye. Nziza cyane kabisa. Uyu ni sheri wanjye. Nyine ni uko nguko biri. So ariko mwaje kabisa mutaduteguje so ibi. Ase sheri ntabwo wari wamubwiye. Kuko agira amazina gusa nyine mu rugwemo gusa shakisha ukuntu agira umaze kubyimba. Wagenda yikwivuna ayagara tugendere sheri rata arashonje. Ndabazi bihagarara ndabizi. Wagenda wambwa ko Shimirwa Edith Manywa. Jesus is Lord. Fatiki cyapoyo ngige. Fatiki cyapoyo. What the fuck? Wambwa ko Shimirwa Edith Manywa Comedy. Muragarutse umaze kubyimba irungo ryari ririmo rinanyica cyiza cyane. Ya nyine birangiye nyine so birangiye nyine bwo nyine ngarutse ariko simana sister ko munabyo mugaragara ry'imineke nkaba nzi yuko rwose n'icyumba bayisize mutanakikigeramo cyagiye. Nanjye uri kuri kwibona gutya nanjye niko bisanzwe. Yesu ndagahambisa amagwa bajya mu cyumba. Mushatse kuvuga ngo ndayiri. None ese ibi bintu bibaho? None se cyahariya oya ntago tuvuga yuko none ahanga hari imbeba ziganga. Jesus njyewe ndenza ahangaha wenda ngo ndayimiza. Akumbwa gusuzu ifundiko ndi umaze kubyimba. Cyakoze nyine nta kibazo. Musaza wawe nari kusebya. Nari kusebya. None se hano nta imbeba tugira. Jesus ariko nyine nta kibazo gusa nyine ni umukwe tu no Sheri nushebeje. Ngaho haguruka ugende kuko mfite ibintu byinshi cyane rwose no stress so. Gusa by'imineke yanyu nayo ndiye. Natazagenda mvuga ngo muvuga ngo mwaranze. So nari nyine. Ya my God, tata kurata Niko Jesus! DJ Shimirwa Edith Manywa.